ubwoba ni bwinshi muri Uvira atamakuru aturuka mu nzego z'umutekano avuga ko umugambi w'igitero gishobora kugabwa Uvira ku munsi w'uyu munsi cyangwa ejo nyuma ya saa sita mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Kigabwe nande? Buretse gato gire nkuragize texte ngo ukekwa ko abarwanyi ari abarwanyi b'23 babinjiye muri uwo mujyi. Barabyibagiwe. Nari gufata Uvira nshyiraho n'umutwe w'inyeshyamba witwa Maimai hari n'uwitwa Maimai Marayika. Nari kuvuga na Maimai Mikaire cyangwa Maimai Gabriel. Urumva? Ariko nkabikora gutyo nkasigara ndinze umujyi wa Uvira. Kandi ngiye nkavuga ko ndwanye mu 23 ariko ndinze uwo mujyi. Ibyo rero batarabikoze mbere simbona ko ariko se neka nkubaze ndatekereza ku bintu bibiri. Uvira iracyari umuhigo kuri mu 23 icyabavanywe turabona kuko uribuka nka nyirango Human Rights Watch yigize no kwandika inenge mu 23 kuba yarasize abaturage mu kaga b'Uvira. Ubwo uwanditse gutyo ashobora no gushyira pressure ku bihugu byabo. Iyo musaba baziranyeshyamba kuva mu migizi bazafashe ko hakurikira hakaga mubona umusaruro uva maruwe. M23 yasubira muri Uvira kuko yabari ivuyemo kuri pressure mpuzamahanga. Eshobora no kwisubiramo kuri pressure mpuzamahanga. Sibyo? Byose birashoboka. Ariko nanone abantu badatekereza ngo Uvira yayivuyemo ku buryo buri simple, ku buryo yisubiramo ku buryo buri simple. Bitavuze ngo yayinanira. Ariko so niba ari umutima wawe yavuze ngo muhave. Icyo noneho icyo yashakaga cyabonetse. Aho no gushaka kugabanya ubukana bw'uburemere bw'icyemezo cyo kuva muri Uvira. Ukagira ngo yavuye nk'iseka. Noneho yasubiraho nk'imwenyura ntibishoboka. Umuhigo wa M23 ushobora kuba Kindu kuko Kindu Shabunda nta hantu hanene waba namashyamba ari aho ngaho. Umuhigo wa M23 wo baraza rubutu werekeza Kisangani. Umuhigo wa M23 kuri ubu ngubu uri muri Rubero Centre Gahoro ariko Butembo nk'umujyi. Rero twe gushakira ahantu M23 twe gushakira ahantu M23 yigeze gufata ngo n'umuhigo ngo utangaje ngo yatangiye kwegera ngo yagize gute. M23 yanditse ritangazo ngo tujye mu dusanga muri Uvira ibabeshya barabafunze bagiye. Ushobora no kunywera ahantu nka bya bindi bigeze gukora Mutayomba barindi bakavuga ati ko wari wicaye aho ngaho n'ugo rubunda wajye utwara imbunda neza nta muntu utwara imbunda rebe inyuma bati mimi from M23 twaremo dusangira. M23 nimo kayifata nk'abapadiri n'abafurere bafite ibintu by'ubukana bukaze cyane ku buryo abantu barwanye umuntu asigara avuga ati ndapfuye none niba ari baje turashize nta miyaga bashyiramo. Ujye baza bare bamarisi bagiye kuntuze n'abana bajya ku rugamba burya ntibanatubwira ibyo babonye byinshi. Cheko ngo inoma 23 ngo banatangiye bamwe gucukura indake ngo muri uyu mujyi wa Uvira. Bari muri yahanda yikumvisha mwijwi. Nituva kuri kamera umunyibutse mwumvisha iryo. Ngo batangiye gucukura indake. Ngiyo ndake rero zivuze iki? Ngo zivuze ko umunsi bagisubiye muri no mujyi wa Uvira ngo badashobora kuzongera kurekura. Ariko abandi bati none se mama 23 yacukura indake itawurimo. Nibyo kintu nenge kubwira. Ati cukura indake atahubwo bishoboka ko FARDC ishobora ko yaracukuye iri gucukura izo ndake kugira ngo ibe yakisha migi narasiramo igihe ba 23 yajemo ati kuko nago bacukura indake batawurimo. Reka tubitware neza. Iyo muri ndondo ikongera ikashunguka iyi ngiri rusange katukubera hagati kadukanda nk'idukandiye mu gifasha cyangwa iki n'iki ariko bujye harwana umutima. Ahantu M23 bazi ko hagera imota nka 30 ubwo uruvara umuntu usinzira uko ni kimwe navuze mu kiganiro kare. Byanze bikunze abantu bitege muri aya mezi 6 ya mbere y'uyu mwaka bitege imbaraga za Amerika kwerekana icyo yaganiriye na Tshisekedi nyuma y'amarido kuri zinyeshyamba. Yego Icyo si kimwe ku ruhande rwa Kinshasa zikakubwira ngo urabizi full stop amagambo naje ku ruhande diplomasi zimaze kuba nyinshi urankangisha irahengwe n'intware ndebe kutwaruka twara byose. Icyo gihe intambara zabari mbi cyane masengere mu 20 zagumane discipline ifite kuko inyeshyamba zo ibyo zidakora ziba zibizi nuko zanga kubikora zakuzambya cyane ukazamba ariko zakurasa uri Bujumbura zakurashoye hose zaguturitse zikagushwanyaguza kandi ugasigara wicuza. Ari discipline rero uyibonamo intege nkeya ujye ucunga umukomanda nka makengo ubwira abantu ngo muve Uvira n'amaraso bahatakarije bakagenda burya yabwa ati ntabwo tagatari Uvira urumva mutambike ibindi birometero mugana ibumoso bagenda. Ikikwereka ko igihe iriya withdraw command iciyemo
ya modoka ikundwa na benshi tuyabazaniye Kia Sorento 2022 hybrid ifite ikoranabuhanga ridasanzwe. Ese wari uzi ko ushobora kuyikuramo parikingi ukoresheje urufunguzo rwayo ikagusanga aho uhagaze uri muri ambutiyaje ntibikugora kuko ishobora kwitwara ubwayo. By'akarusho kandi gushyiramo vitensi ntibigusaba imbaraga no gukaraga kakabuto mu buryo bworoshye nk'uko ubibona. Ugiye kubisikana n'indi modoka ikurebera imbere niba nta nkomyi. Si ibyo gusa, kuri babandi bagorwa na parikingi igufitiye kamera buri ruhande ikwereka uko ugomba guparika mu buryo bwizewe. Hitamo Kia Sorento 2022 wowe n'umuryango wawe muzagenda mutuje kuko ifite ubushobozi bwo gutwara abantu 8. Muri Gugaga Cars tubafitiye n'izindi modoka zitandukanye aho ushobora kuza ugahitamo iyawe ku giciro gito cyane. Ku bindi bisobanuro wanyura kuri nimero 0788 32 cyangwa ukatwandikira kuri gugagacars@gmail.com. Hitamo Gugaga Cars ntago zicuza. Ubwoba ni bwinshi muri Uvira. Ati amakuru aturuka mu nzego z'umutekano avuga ko umugambi w'igitero gishobora kugabwa i Uvira ku munsi w'uyu munsi cyangwa ejo nyuma ya saa sita mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Kigabwe nande? Buretse gato gire nkurangize no text ngo ukekwa ko abarwanyi ari abarwanyi ba 23 babinjiye muri uwo mujyi. Ati nk'uko ayo makuru abivuga mu minsi ishize yaba ibiganiro by'imbere mu duce tugenwa n'abo barwanyi bigamije gutegura igitero cyateza akajagari hanyuma bakagishinja ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyamara ngari zo zigenzura umujyi wa Uvira ubu kandi mu mahoro. Benshi rero bati iki hashobora kuba ari ibintu bitari byiza byabigiye gukorwa muri uyu mujyi, ahubwo bakaba babitwerera ino 23 cyane ko Makenga bumvishwe yavuze uriya mugabo Moise Nyarugabo amagambo bavuze akaba ari nabyo bashaka kwerekana yuko ino 23 iri gushaka kwisubiza uyu mujyi, atari ko ibireka tubikoremo tuzabitwerere kariyo iri izabikora. Ibyo barabyibagiwe. Nari gufata Uvira nshyiraho n'umutwe w'inyeshyamba witwa Mai Mai, hari n'uwitwa Mai Mai Marayika. Nari kuvuga na Mai Mai Mikayire cyangwa Mai Mai Gaburiyeri. Urumva? Ariko nkabikora gutyo nkasigara ndinze umujyi wa Uvira. Kandi ngiye nkavuga ko ngwanye mu 23 ariko ndinze uwo mujyi. Ibyo rero batarabikoze mbere simbona ko, ariko se neka nkubaze ndatekereza ku bintu bibiri. Uvira iracyari umuhigo kuri mu 23. Ubu tuvuga turugiro Sandrine. Uri meya w'akarere uhize kubaka umuhigo wa birometero 80 bya kaburimbi. Uracyahiga umuhigo wa birometero 80 cyangwa ugezeho. Ntabwo M23 yajya mu mihigo ya Uvira nanone. Nubwo yajya n'ifirimbi n'amapendo byonyine urimo yakwirukansa. Tagati ya M23 iri kindu kareme kisangane. Urumva? Yego. Nubundi Uvira nta kantu karawonga gusa katagize n'ikintu kanavuze. So icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, ese abantu batekereza ko M23 avuye muri Uvira isetse icyayivanyeho se cyarangiye. Bamwe bavuze ko yagiranga inama ya Davos ya World Economic Forum irangire. It's okay, birashoboka. Kandi nasubiyeyo uwayiriye urwara yabayiriye urundi, sibyo? Turabona bari abantu banyu batumva musubireyo. Icyabavanyeho turabona kuko uribuka nka nyiramwe Human Rights Watch yigeze no kwandika inenge mu 23 kuba yarasize abaturage mu kaga b'Uvira. Ubwo uwanditse gutyo ashobora no gushyira pressure ku bihugu byabo. Iyo musaba baziranyeshyamba kuva mu migizi bazafashe ko hakurikira akaga mubona umusaruro uva maruwe. M23 yasubira muri Uvira kuko yabari ivuyemo kuri pressure mpuzamahanga, eshobora no kwisubiramo kuri pressure mpuzamahanga, sibyo? Byose birashoboka, ariko nanone abantu badatekereza ngo Uvira yayivuyemo ku buryo buri simple, ku buryo yisubiramo ku buryo buri simple, bitavuze ngo yayinanira. Ariko so niba ari umutima wawe yavuze ngo muhavi icyo noneho icyo yashakaga cyabonetse, aho no gushaka kugabanya ubukana bw'uburemere bw'icyemezo cyo kuva muri Uvira ukagira ngo yavuye nk'iseka, noneho yasubiraho nk'imwenyura. Ntibishoboka. Icyavanye mu 23 muri Uvira sofa sinemera ko kiyemerera n'ubundi kongera kwigabaho igitero uyu munsi, ahubwo yagaba igitero kuri Kindu Karemi, yafata Baraka, yagira gute? Urumva? Yego. Na cyane ko menace iri muri Uvira iri almost the same threat yari mu mujyi wa Goma kuri M23. N'ubundi Uvira nubwo hakurya ari mu Burundi hakaba hari ubuhumekero ku waburwanya M23, ariko iyo urebye map y'ukuntu M23 n'ibirindiro byayifite, n'ubundi Uvira isa nk'itayifite yego ngiyicaremo, ariko nta muntu uri mu Uvira wayinesha kuko ntabwo wateranye ishyamba ziri mu misozi uzamuka uva hasi ngo zikure ku misozi, ariko zizava ku misozi zikagira gute? Zikakumanukiraho. Kereka wemeje ko imisozi yo mu Burundi wemereye kuyirasiraho mu Minembwe,
kandi nabwo urashiye mu Burundi nabwo baguturitse Uvira no mugire guri hasi ku kibaya sibyo reka tubitware gutya rero ntago Uvira ikiri umuhigo wa M23 yarayifashe kuyisubiza nta sha no kujya guserebra nka M23 yisubije Uvira byabara bakamara amatsa oya umuhigo wa M23 ni Pinga muri Warikare umuhigo wa M23 ni Karemi oya before kugera Karemi wabageze na Baraka Samuhawo umuhigo wa M23 ushobora kuba Kindu kuko Kindu Shabunda nta hantu hanene waba namashyamba aho ngaho umuhigo wa M23 wabo baraza Rubutu werekeza Kisangani umuhigo wa M23 kuri ubu ngubu uri muri Rubero Centre Gahoro ariko Butembo nk'umujyi rero twe gushakira ahantu M23 twe gushakira ahantu M23 yigeze gufata ngo umuhigo ngo utangaje ngo yatangiye kwegera ngo yagize gute M23 yanditse ritangazo ngo tujye mu dusanga muri Uvira ibabeshya barabafunze bagiye kuko bazi ibintu baba baragiye babonera muri ya mihanda erega zino nyeshyamba zirabarasabya nyabyo Sandri cyane ko ngo n'abarundi bakomeza kwikanga baringa ngaho babona oya ibaze nka yakutumbanze gutura muri Uvira wena ntuze wena ngo mazito ese nanuba ntasubirayo abazi gukuze yabonye igicucu agira ngo ne mu 23 n'abarundi ariko nuko ngo yabukura n'umuntu yabona ati shate ko nduzura mu 23 ashaka agahita afunyamo yego umusirikare w'Uburundi mwiza nuriho nuhumeka ari ryo mpamvu bakubwira ko bamwe biri report nzataho kwicwa n'urusasu wasanga mu 23 banahura nk'abatatsi bayo bakavuga nkosha urimo gukerakera ngaho ukora iki ziranye shyamba ntagara abana beza urumva ushobora no kunywera ahantu nka bya bindi bigeze gukora mutayomba barindi bakavuga ati ko wari wicaye aho ngaho n'ugo rubunda wajye utwara imbunda neza nta muntu utwara imbunda ireba inyuma bati mimi from M23 twarimo dusangira M23 nimo kayifata nk'abapadiri n'abafurere bafite ibintu by'ubukana bukaze cyane ku buryo abantu barwana umuntu asigara avuga ati ndapfuye niba ari baje turashize nta miyaga bashyiramo ujye ubaza bare bamarisi bagiye kuntuze n'abana bajya ku rugamba burya ntibanatubwira ibyo babonye byinshi kubanza hari amabwiriza babaha iriya ntambara ziba ari mbi urumva ziba ari mbi ibintu ziba ari mbi ku buryo umuntu warwanye nabo n'uhaturiye ese kugeza uyu munsi hari agasaso urumva ko ngiye guturuka i Burundi ntibakiri kuri plane ya Rusizi se kuri nuze ko barasheje ubundi ngo bavuye he si wabibonye icyo gitero cyasanga cyo mu isoko banagishije mu 23 ko yarashe muri iryo soko babigwa bishinjanya kandi polisi ari yego yari bigaragaje ko ngari yego aragishije mu 23 na mu 23 kagiye nanone ducanga ikarita marsha nanone mama 23 iri muri aka gace yarangiza nanone ikirasaho birashoboka kuko hari igihe none se Gatogoto iriya mwumva ntibayibanaga mu mwaka wose umwe afite Gatogoto undi hakuno y'umugezi undi afite Gatogoto hakurya y'umugezi zose ntabwo ziba zitwa Katogota igikondo urahabona yego urabona hano ku Kadege ku musigiti w'abasilamu no ku ivuriro ryaho hari abahita mu Rwampara hakujye ku Seje murahaze naho bahita mu Rwampara na Seje bahita mu Rwampara ya Gikondo no kuvuga ngo hashobora kuba sanje yo ku Saidi ya leta na sanje yo ku Saidi ya M23 ntaje utagiye kuri tere simbaze ngo ni sanje yihe yarashwe ntabwo warasa ahantu urinze iryo soko umusabishoboka ariko uramutse umenya amayiruka iryo soko ryari mu maboko yande ku murongo wande wamenya koko wagwane ugatera imetero ujye utagera ubugota amasimba beshwa byinshi ntabwo je nagiyeyo ngo ndabishinjura cyangwa ndabishinjura uyu nguyu ariko bose ari mu 23 irarasa hari abari ku side ya leta bararasa niyo mpamvu uri hakenewe kujya neutral force none igakora report ya ballistic bakamenya koko ngo ikisasu cyarashaka cyavuye ariko ibyo leta yivuga ishinje mu 23 umva ni protagonist ibyo mu 23 ashinje leta nayo ni protagonist batarayisubiramo inde inama 23 ngigarurire kuko yigarurire sasa amakoresho numvishe ni muri yaha aho bamwe babihakana bakavuga bati ikigaragara cyo muri mu 23 bari kiriba itararenze sanje kuko kiriba ni hafi ya Uvira ubuhare bagutya nkuko turi ni hafi hariya ni muri yaha ngiye kuvuga n'amusorezaho numvishe ko ngo inoma 23 ngo banatangiye bamwe gucukura indake ngo muri uyu mujyi wa Uvira bari muri yahanda yikumvisha mwijwi nituba kuri kamera umunyibutse mwumvisha iryo ngo batangiye gucukura indake ngiyo ndake rero zivuze iki ngo zivuze ko umunsi bagisubiye muri no mujyi wa Uvira ngo badashobora kuzongera kurekura ariko abandi bati none se mama 23 yacukura indake itaburimo nibyo kintu ngiye kubwira ati cukura indake atahubwo bishoboka ko FARDC ishobora ko yaracukuye iri gucukura izo ndake kugira ngo ibe yakishamo iginerasiramo igihe ba 23 yajemo ati kuko
ntago bacukura indake batawurimo. Reka tubitware neza. Ntacyo ubwe FARDC ifite indake muri Bukavu. Muri Uvira. Oya, tubicurike nyine. Ko FARDC ifite indake Goma muri Bukavu irimo kuzicukura. Kandi tahagenzura. Nyine kugira ngo tugere n'uwo muntu. Ukuntu FARDC yaza gucukura indake Goma ikacukura Uvira. Mambe Bukavu. Ndako ko M23 nawe uyimagine ko yacukura indake Uvira kandi tahafite. Gusezo ndaki cyo kuzicukuje amabombe. Ikagitera ikibombe ikacukuye ya mbere. Igatera ikindi ikagenda zitoza umurongo ugenda zicukura ikazagera isesa yubaka neza. Nago bikunda. M23 yavuye muri Uvira. Inzego za leta zirimo, abacanshuro barimo. Nese abarundi birukanswa niki? Ntago bapfa kwiruka muri Uvira birukanye. Ndi garahuye n'umuntu ariruka. Nyine aba yamukanze. Agenda avuga ngo mbonye mu M23. Ayi FARDC rero birirutse. Izo zose muriya. Ibyo nyine byo nakubwiraga kare bishoboka. Urumva? Hari n'igihe umuntu ashaka kuvuga ati we uzi ko ndi mu M23 ukabugihagaza aho ngaho. Ejo bundi wenda utu video turimo gucicikana tw'abasirikare bari kuri training muri ingabo za Kongo barimo bigisha kurasa. Akagere kuri saso oya. Nabandi bana none abakwereka baba bigishaga kurasa agahita azana amarira bakamuhanagura na mushwari. Uko arashe apfuka muko arashe yinyarira uko Neya yariko. Ntabwo ari n'amafoto ariho na video ndayo guharange tuvuye mu kiganiro. Abantu bameze kuriya. Urumva? Buriya Katogota, Ruvungi, Bweramana, Bwegerana hose zakanze ingabo za leta. Uje muri Uvira wese azayikanze. None abameriseneri barimo nabo basi byabaye kuri kwikiri. Harwana umutima. Umuntu wa leta udiporoyize muri Uvira azi karakagozi bamutayemo. Sibyo? Arimo kwibaza ko nk'iye M23 iramutse imanukiye Makobarambere na Makobaraka kiri muri iyo misozi ikamanuka Kagongo na Kigongo ikagira gute iyo muri Ndondo ikongera ikashunguka iyi ngiyi rusange katukubera hagati kadukanda nk'idukandiye mu gifashe cyangwa iki n'iki ariko bujye harwana umutima ahantu M23 bazi ko hagera iminota nkatarane ubwo urumva umuntu usinzira buriya barara bambaye ipantaro ruri kuri patrol bafite indi pantaro imbere avuga ati ni numva isasu ndahita nkuramo bakita kulongola teni kuri abayihindura FARDC ko barwana kulongola teni nyine imbere bagondetse inyuma bakubagira ubwo barongora teni ntago isasu yo rije bahita bakuramo nyine bagasigana iby'imbere babita kulongola teni ni nka babandi bi Burundi bari Bukavu babajije batese mwebwe murajya ngo twara abayedi ngo twara iki n'iki bari abayede baje guherera he simbizi ndagenda nashaka kumvikanisha ko n'umusirikare wa leta uri muri ko w'umurundi cyangwa wa leta uri muri Uvira ahari kubera oda guverinoma ariko aziko nibyo nigeze gutanga urugero Goma aziko nta mirwanire yo kuba yarwana ku mujyi wa Uvira afite nizo ndacyo aziko ntacyo zamumarira urumva so rero arimo kubera deployment ya leta y'amahoro yaje abahanganye baraturana abasirikare y'amahoro yaje ari bagendera ku mabwiriza ya leta ya politike y'abarwana banatsura umubano nuko rero abo muri Uvira ndimo gushakisha indake za M23 muri Uvira cyeka zicukuye kera ariko ntago bishoboka ni nkuru yape no kwikanga baringa ariko yagukanza ntago ibinturo buri bavuga bati sha umunsi zamonoke zaduturisi turangiza ni mpamvu nyahubura M23 ivugije amafirimbi n'amapendo ikavuga iti dusubiye muri Uvira yasanga birutse ubundi se ntibirukanse mbere bigeze bagira resistance ubu se resistance bayikura he umucansho amaze kwihemberwa amadolari ye ngagiye kurwana azacyura iki wabo n'ikibazo ngagiye kurwanira ngo Kongo ngo umurundi agiye kurwanira n'u Burundi se ni Muramvya cyangwa ni Muyinga ikibazo Masha dusoza rero twarasoje hari akantu waba ufite kagakeregeshwa n'abankuniganya ijambo ushaka ufite update ngiye ntafite akaruka gakererwa ka SS Sandrine kerekana ari hari akantu gakeregeshwa ngo utambajije niba wumva ikiganiro ku isaha nshimira byibuze ati bien joué wakerere bihagije ariko ntacyo ikiganiro cyane kiryoshye ariko wakerewe ntubona ko ndiba ku isaha buri kanya ariko bana Mashana ubundi byari saa 6:30 wakubise impyisi inkoni kuko urengejeho 10 ariko nta kibazo ariko ntacyo bitwaye gusa nyine icyo navuga muri aka kanya nuko ni kimwe navuze mu kiganiro kare byanze bikunze abantu bitege muri aya mezi 6 ya mbere y'uyu mwaka bitega imbaraga za Amerika kwerekana icyo yaganiriye na Tshisekedi nyuma y'amarido kuri zinyeshyamba yego icyo si kimwe ku ruhande rwa Kinshasa ikindi bitega icyazanye Kabila igoma yego urumva rero ko hose nta kintu cyoroshye kirimo yego ari Kabila ku isura yabazanye
akava kuba intama akigaragaza nk'intare ni ikintu gishoboka. Icyo sivuze ibintu bibiri. Ikindi Amerika nyine niki yatsinzanije Tshisekedi niki kintu niri banga bumvikanye bakabinyuza mu rakoro y'amahoro n'iki, ariko ku mutima wabo hari iki yagiye avuga ngo iki, kuko tuzi ko yagiye kubisaba binyuze mu badepite y'amasenateri n'iki byose bintu nk'ibyo. Akandi ka gatatu nashaka kongeraho ngasozerezaho rero, bazitege M23. Urumva igihe izaba yavuye mu isura y'umunyururu ukunje ikajya mu isura y'umunyururu urambuye, umukurura nawe ukagukwega. Igihe M23 izaba imeze ntabwo myita frustration, iramutse ihinduye mode yo kurwana ikavuga reka turwane nk'abazapfejo. Urumva so no kuvuga ngo rero twabona intambara tugeze tubona nibyo nakwiye ngo uzasenga ntuzayibone. Nyeshyamba za kurasa zikakubwira ngo urabizi full stop, amagambo najye ku ruhande, diplomasi maze kuba nyinshi, urankangisha irahembwe ino ntware ndebe kutwara ukatwara byose. Icyo gihe intambara zaba mbi cyane, masengere mu 20 zagumane discipline ifite, kuko inyeshyamba zo ibyo zidakora ziba zibizi nuko zanga kubikora. Zakuzambya cyane ukazamba, ariko zakurasa uri Bujumbura, zakurashoye hose, zaguturitse zikagushwanyaguza kandi ugasigara wicuza. Ari discipline rero uyibonamo intege nkeya, ujye ucunga umukomanda nk'amakengo ubwira abantu ngo muve Uvira n'amaraso bahatakarije bakagenda. Bujya bwa ati ntabwo tagatari Uvira. Urumva mutambike ibindi birometero mugana ibumoso bagenda. Ikikwereka ko igihe iriya withdraw command iciyemo, sibyo? Kandi iri demoraliza, iri dekuraja. Ujye umenya igihe n'umuntu yavuga ati mugende mufate nanga no kubyo birankuraje, icyo bakora n'ikintu kirenze. Buri imbaraga zo muri withdraw bajye bazireberamo ko bakurasa baramutse baje kukurasa ku Israel yose. Withdraw si ububwa rero, kuko kwereka ngo abantu barumvikana, komandoma irumvikana. Urumva itegeka abantu bawe rirubahirizwa. None se igihe azatanga itegeko ri paradoxale y'ijya withdraw uzarihungira he? Nk'umuntu uri muri Uvira umva yakongera guhatana no kurwana, ubundi asonze mu buhe bufu. Mu gihe baba mugarukanye n'umujinya batisha twaravuye ha murahasenya murahatwika mujya gute n'utwitambika ivumbi ifu buri kimwe cyose. Simbikubwiye ntabwo genda umuhanuzi n'umupfumu, ariko impamvu nakuze kubigarukaho, inyeshyamba zakwereka ubukana bwazo, sibyo? Zakwereka ubukana bwazo, zikakwereka ko n'ibyo kwitonda zabishyira ku ruhande ntugire icyo ukora, sibyo? Kandi watekereza ko hari icyo wazikoraho zisatiza gushira isoni kandi ukayibona, sibyo? Buriya mbananze kuvanga amateka, ariko umenye ko giye ngiri ku rugamba nabaye muri unity yabwiwe kujya kuhangana n'abafaransa. Urumva bari barigize ibihangange ngo ntibashobora kugira gute. Ndibuka rwose pe ikindi mbibona nk'ibyabaye ejo. Abafaransa uko twageze Butare bashaka gufata umujyi wa Butare, bari bawugezemo rwose bigize ibyo ntazi ibintu nk'ibyo ngibyo, ngo bare kuri mwogo ngo ari abazungu ngo nabo bakoraho. Ariko se nibiri on record muze pika nta barabivuga buri munsi. Ibyo Darere yamuga akavuga ati genda ubabwire niba bava amaraso nabo batwitambike turebe. Ntibyarangiye se birukanse. Ako kantu se kari ngoma ko ngashyiramo. Ariko izi nyeshyamba gihe kintu ntinya discipline yazo. Gihe mpita ndebe kiri inyuma. Umunsi zakuyemo zikavuga ati dukuyemo iki kizibaho, zizabadunda n'ikintu zizagerayo. Fendo station. Ndagushimiye cyane. Amen. Fata mikoro umbwire neza. Kwishira staransubiza. Wambaye n'ipantaro nziza uyu munsi. Nabikubwiye bye na biye. Ndagushimiye. Mbwira ngome. Kubera ko ari ntumenera ubufu. Oya poche bombe. Poche bombe ari amafaranga wampaye ndaje nyabikuze nashyiramo hano nta kugenda amafoto y'amafaranga. Wakoze. Asante sana. Ukeneye kuryoherwa n'ibiruhuko, gushimisha umukunzi wawe, umutungura n'ahandi nakurangira ni Rubavu El Clasico. Aha kandi tubategurira amafunguro meza harimo ifite ukurubera ako kanya, ukayirya mu buryo ushaka ndetse wicaye ku mazi aho uba wirebera ababyinnyi batandukanye ndetse n'abahanzi bakunezeza. Tubafitiye kandi appartement nziza, ndetse aha tukaba tuguha promotion zitandukanye harimo gutembera mu bwato, ifunguro riteguye neza rya mu gitondo, internet y'ubuntu n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Dushobora kandi kugutegurira icyumba mu buryo buhebuje igihe cyose washaka gutungura umukunzi wawe cyangwa muri tsinda rinini mutuganye. Nzi neza ko muzaryoherwa kuko tubakirana yombi. Ku bindi bisobanuro wahamagara izo nimero ziri kuri ekara yawe. Nzi neza ko nugera El Clasico uzadushimira. Gasaro TV. Inzozi zawe zo gutunga
moto nziza igezweho kandi yizewe ziba impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitarakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendege ya Emile kuri 0788 307 023 maze Spiro yawe uyibikeho.